Tariki cumi na zirindwi ukwezi kwa munani 2022 nibwo BTN TV twari twabagejeje inkuru y'urupfu rwa Nsekana bo Valens wari wasanzwe mu mudugudu wa Binunga ahazwi nko mu ntama yiciwe mu nzu yari asanzwe akoreramo ubucuruzi butandukanye burimo gukora amandazi amacapati ndetse n'ibindi bijyana nabyo ariko polisi yari yatangiye iperereza ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo habe hamenyekana waba yihishe inyuma y'uyu mugambi mubishe umukuru w'uyu mudugudu Nsabimana Silveri yari yatubwiye ko umwe mu bakekwa mu kugirira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera yari yamaze kuburirwa irengero yaryamye yubitse inda bamwishe bashobora kuba bamukubise ikintu ku mutwe kuko hari n'amaraso agaragara aho aryamye ku musego ubusanzwe no muturage wacu kavukire ni umugabo arubatse afite umugore n'abana batatu bafite imyaka 32 akaba yakoraga akazi ko guteka amandazi na chapati n'ibindi bikorwa bijyanye n'ibyo kurya hari abantu mwaba mukeka baba bari inyuma y'uyu mugambi mubisha cyangwa yaba yarafitanye nawe amakimbirane hari umusore warumaze iminsi igeze nko kuri ine ngo babana witwa Bimenya Imana niwe bararanaga ubu yabuze ubwo niwe muntu waza mubi imbere mu gukeka igikurikiyeho nuko ribu igiye gutangira iperereza ikora akazi kayo nyuma uyu wakekwaga yaje gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 3 z'ukwezi kwa 9 2022 uyu ndungutse werarisi wakekwagaho kugirira uruhare mu rupfu rwa Nsekana bo Valens yaje kwereka inzego z'umutekano bimwe mu bikoresho yifashishije kugira ngo yice nyakwigendera akigera muri uyu mudugudu wa Binunga ahazwi nko mu gasantere ko mu ntama niko ngo kugerageza gufumyamo ngo yiruka cika inzego z'umutekano nabo bamuvuza urusasu atakariza ubuzima aya makuru yaje gushimangirwa ku murongo wa telefone n'uw'amahoro Liliane umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ikamuramo amakuru natwe twayamenye mu rukerera hari inkuru mwari mwafashe ku itariki 12 gusa 8 z'umugabo witwa Sekana wo Valens wari wishwe yicirwa mu mudugudu wa Binunga yicwa n'umuntu wari utaramenyekana ariko nyuma yaje gufatwa ariko kugeza ubu ngubu ntawamuhamya icyaha nuko nyine ari we wakekwaga kuko yari ataraburana ngo urukiko rumuhamye icyaha muri cyerera rero nibwo yazanye n'inzego z'umutekano aje kuzereka aho yabitse ibikoresho yamwicishije icyuma yago nawe wari uhari warabibonye ko yari yatewe ibyuma uwo ndungutse rero yazanye n'abapolisi ageze hari ashaka kwiruka ashatse gutoroka baramaze ntabwo yari umuturage w'akagari ka Murama kuko n'ubundi yari yaje gukora kwa Valens aguye Kibagabaga kandi kwa Valens yari ahamaze icyumweru kimwe ntabwo twamwita ngo yari umuturage w'akagari ka Murama aha kandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yaboneyeho kugira inama abaturage batuye muri aka kagari ndetse n'abanyarwanda muri rusange kuzajya bitondera kwakira abakozi bose babonye badafite n'imyirondoro yabo kuko akenshi ngo baba badafite imigambi myiza ibagenza nta makosa kwakira umuntu mu rugo rwawe buriya umuntu uba uturutse ku gasozi butazwi ntabwo uba ukwiye kumwakira ngo umwakire udafite n'imyirondoro ye utazi aho ava n'aho ajya wenda ku bw'amahirwe uyu nguyu werarisi yaramenyekanye ariko ngira ngo nk'uko mwarimu hari kuri uriya munsi wa 17 amara guhitana nyakwigendera amakuru twabashije kumenya n'amazina yari yatanze ntabwo yari aye rero uretse ko inzego zacu z'umutekano zifite ukuntu zikora neza zikaba zaramubonye zikamufata zikamuta muri yombi ariko ubundi gufatwa kuyo byari bigoye rero inama twaha n'abandi bose nuko bakwirinda kwakira abantu batazi imyirondoro yabo cyane cyane yewe natanga inama cyane igendeye ku bantu bafata abantu nk'abaza kurera abana ukakira umuntu ubonye ngo nuko ukeneye umuntu ugusigaranira umwana kuko icyagaragaye ni uko Valens yasabye werasi indangamuntu arayimwima ariko ntabwo yagerageje gukomeza
gusa nk'uhatiriza kugira ngo ayibone ariko ari kanje nta muntu abinyiranga muntu natekereza ibintu byinshi. Umurambo wa nyakwigendera wese utwarwa na polisi ushyirwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo hashakishwe umuryango we abe yabasha gushyingurwa. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Ni inzu yiganjemo ibitejo bifasha amabati ndetse n'agace kamwe kariho shitingi. Uyu Jeremy navuga ko yaryamye n'umwana w'imvurikagwa ngo bibavira ku buryo barara bicaye kuko ngo batabona aho bikinga imvura. Bakaba bafite impungenge ko imvura nyinshi igiye kugwa muri iyi minsi ishobora gutuma inzu babamo ibagwaho. Cyanjye ni kudeye. Ngo mbonye kikiraka cy'amagara 5 cy'igihumbi. Nuko nta kindi kintu uze nyine y'inzu niyo nuko imeze gucye yabaye nyine gashiduka nyine igiye kungwa nijoro nikanga nyine iri kumirima aho tu niyo imvura iguye nyine biba biri kuva nuko byuka nyine nkicara nk'umuyaga waza nkashiduka nyine igiye kumirima niteguye butuma kwitegura urupfu nahise ko mbura ahantu mu ngira umugabo yarantaye ntwite yujuje amezi 9 agiye 10 kimeze yenu nuko nyine iva ntisakaye nine bega ntinubatse nyine nta manegeka ivimande hose iravana nta mba mfite ubwoba mbona itazansiga muritwa no kuba ndi hanze nyine ngira ubwoba nkavuga ati se ngiye gucumbika nagira aho nkavuga ati se ubundi burigenza njya gucumbika. Jeremy avuga ko iki kibazo yakijije ku buyobozi bw'akagari bukamusubiza ko nta bufasha buhari ngo icyo asaba ni uko yakorerwa ubuvugizi akubakirwa inzu. Nabiganirije hose duhagararanye nk'uko namusanga nk'aha ndamwegera ndamubwira ati subu ati ngiye mfite ikibazo ati inzu ndimo mbona igiye kungwa ati se muzaza kunyegura n'umwana inzu yamaze kutugwaho ari intumbi agiye kumubwira ngo ntabwo ngo yarazi ko inzu yanjye ngo ari amakuru n'ubufasha ngo muri leta ngo bwarashize abari ukambwira gusa nyine buruko mbigenze akifuza ubufasha ndashaka ko ubufasha nyine ntera inkunga nyine yo kubaka kamvana mu manegeka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kigenyi Nyiraneza Annonciata avuga ko Jeremy atari ku rutonde rw'abazafashwa gusa ngo bazakomeza bamukorera ubuvugizi. Ubwo ngo twebwe mu rutonde dufite rw'abantu bafite inzu muri leta nyakatsi ntabwo tumufiteho. Ubwo twari dutegereje ko uyu muri ingengo y'imari nibajya kudusaba kongera kubarura abandi bafite ibibazo nawe twamushyiraho ariko ubu ngubu ntabwo tumufite ku rutonde kandi ntabwo twamwubakira dufite n'abandi bafite ibikanka bidasakaye ntabwo ariho bihutirwa ku buryo twahita tumuhera. Hari n'abari kunyagirwa kandi bo bafite n'ibikanka bitarabona amabati tugikorera ubuvugizi urumva nawe tugomba kumukorera ubuvugizi ariko ntabwo yihutirwa cyane kurenza abandi agomba kwihangana. Kamerasi ko nanjye ko nta bije ngira ako kagari ndakora muri bije y'akagari ngo mwubakire ni gukora ubuvugizi nyine nk'ibisanzwe ariko kuvuga ngo turamwubakira none aha ntabwo twabyemeza ngo tubishobore ariko imana kazi imvura ihise agomba gutegereza none si ko nawe nta bushobozi afite ngo ahite yisakarira cyangwa yiyubakira. Akimana Ernest BTN TV igihe cyo mu karere ka Rusizi. Abakora umurimo w'ubushumba bwo kuragira inka bemeza ko amafaranga bahembwa ari make cyane ugereranyije n'aho isi igeze. Aba ni abashumba bo mu karere ka Rubavu umurenge wa Rugerero bavuga ko bahembwa amafaranga 15,000 bivuze ko ku munsi babarirwa amafaranga 500 ataguze n'ikiro cy'ibishyimbo muri iki gihe ku isoko. Ibiciro by'ibiribwa byazamutse ibyikuba inshuro zirenze 20%. Hano mu Rugerero ndagiye inka z'abagashabuka ariko dukorera make duhembwa 15,000 18 mbese ubwo ngo baba batwongeje ku munsi. Oya, ku kwezi nuneze ubwo ni make. Ni makeya cyane. Ni makeya 15,000 kandi akazi dukoraga karavunanye cyane twaturutse kure cyane tuza gushakira imibereho hino. Aba bashumba bavuga ko bakora imirimo igoranye cyane itajyanye n'umushahara bahembwa ngo bitewe n'ibyo bakora bifuza ko byibuze umushahara wabo wazamuka ukagera ku mafaranga 30,000 nubwo nayo ari make ugereranyije n'ibiciro by'ibiribwa biri ku isoko. Twikoreraga imitumba nijoro tukagaburira inga z'abakire karavunanye mbega cyane. Nifuza ko byagenda
kubenda buvuganira abashumba bakaje baratwongeza tugakora amafaranga tubutse nibyo kandi nirwa nikorera imitumba niyo naho ngakama ubukunda yuko ngorera 500 ku munsi none se ufite umugore mfite umugore nabana babiri wewe ndi kugira ngo nanje mwaza murabatubariza bakatwongeza wewe umwaka aza kora 30 byibuze 30 bivuze ko nta abashumba ntago babagaciro ndagaciro baduha ndako ngo duteme insina nose ugasanga umushumba mugane ari gukorera huko 400 ku munsi wagize simakeya ugasanga ikorenga ibitumba bibiri bya mwishe ariko amafaranga gari gukore ugasanga ni makeye ni ikibazo mbese mubona byagenda ute wende umushumbwa mba wenda yahembwa nga 30 ku kwezi ikindi kandi ngo aya mafaranga yiyica ntikize ahanini ngo niyo atuma biba nkuko babyivugira kandi ba mafaranga baduhaye bwo bukeya bituma abashumba biba byaba ibyo bituma abashumba biba nibyo nibyo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bugiye gukora kugira ngo buvuganire aba bashumba abyibuze basebuja bazamura gashara duhamagara umuyobozi wako Kambogere Defense nitwabasha kumubona kuri telefone igendanwa tukazakomeza kubakurikiranira iby'iyi nkuru kugeza igihe aba bashumba bazabonera gashara bifuza icyiciro cy'abakuru umurimo wo kuragira amatungo mu karere ka Rubavu ntigihabwa agaciro kuko nta mushumba n'umwe ugeza ku mushahara w'amafaranga 2020 ku kwezi Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.